Niwa wundu garutse benshi batemera ka burya na jaha benshi bafata nk'umunahamba ha flow bina gira imitima ma uyu ni Khalfan umuhungu wanyu mwenshi benshi mukunda cyane mu byukuri uru rugendo ntago rwari rworoshye abenshi mwangiriye icyizere abanyamakuru nimwe mu bamuzi koko kureba ko umuntu afite icyo yakora imbere y'abantu kuko abo mwatoye numva ninjye muntu abenshi bakrititseho baravuga Khalfan uwo muntu uko twumva ari izina rishyashya bamwe bakavuga uwo muntu turumva koko ashoboye ariko mu by'ukuri ikintu byankoreye byahise bintombagiza nageze imbere y'abantu ndaririmba bamwe barankunda abandi nkabaririmbira bakareba ariko nta muntu n'umwe wigeze ambwira ati ibyo wakoze hano ntabwo tubyemeye nuko Khalfan byagenze muri uru rugendo mu by'ukuri ikintu cya mbere ni experience yo kuririmbira imbere y'imbaga nyamwinshi ni ubwa mbere naririmbye live indirimbo zanjye so live nayikoze neza icyo binsigiye ni ukumenya kuganira n'itangazamakuru no kuririmba live no kugira confidence aho naba ndi hose ibi bintu ntabwo byigeze bintungura kubera yuko mfite mukuru wanjye bamwita Hussein yajyaga akunda namushimira kwanza ndabanza no gushimira n'umuryango wanjye akenshi iyo ndi mu rugo hari ukuntuma ndirimba bakambwira ya aha ndumva uri kutubeshya ese ni ukuzaba umuvinga ese ni ukuzaba usa mbese ni ukuvuga ngo imyenda nzambara yitegura nko mu minsi ine ndambara mama akambwira wenda ati ako kantu ko hejuru ntabwo kameze neza bikaba ngombwa yuko ndibuze gushaka n'akandi gasa neza umuvandimwe wanjye nawe akantera kuraje cyane cyane ko asobanukiye bino bintu akoresha muri gym so andebera ibintu bijyanye so ndashimira rero umuryango wanjye ikindi cyane cyo kumuvinga ni nawe muntu nakuyeho inganzo niyo mpamvu namushimiye yakundaga gukina indirimbo za Tupac nyiri umwana so naravuga se ibintu ko numva bikubita numva icyo kirimi abo bantu ko numva itotomba bimeze gute so nakuze nkunda Tupac kubera Grand Frere so ibi bintu nabigiyemo kubera we bamwitaga Jaluru naho yigaga so agakunda kumbwira ariko usa na Tupac biririmbye byasa neza so izo movement zose nagiye mbyigira ku babanje aribo ba Tupac na Kendrick Lamar akora stage fresh so naho byose nagiye mbikura kandi namwe n'itangazamakuru motivation yanyu niho nagendaga koko mvuga ko ndi bwongera imbaraga mu byo nshoboye naje nambaye nk'umwami abami babe espanyol n'abo muri aziya ni kuri akenshi bakunda kwambara so narebye ndavuga reka nanjye koko nkora ikintu gishushanya ibyo ndi gutekereza ndi bukore irubavu bakunda hip hop murabiza benshi so naje mvuga ndambara nk'umwami kugira ngo bigaragare kwinjyana ko kwibonye nyirayo hari abakoze neza ntabwo ndi bubavebe rwose mwakoze neza abasangirangendo mwabanje ariko ikintu cya performance ati no kuririmba nsa nabyo so nta mpamvu rero yo guhakana yuko ntari umwami w'injyana nanyeretse urukundo rudasanzwe ndabashimira cyane ariko mukomeze no kunkurikirana imbuga ku mbuga nkoranyambaga nitwa Khalfan Shakur kuri Instagram Facebook nitwa Khalfan Shakur kuri Twitter naho nitwa Khalfan Shakur email ni Khalfanodo so numva aho hantu tubanye byajya bigenda neza mamen tukarya ubuzima mukangira inama nkakora ibyo mukunda sinkora ibyo nkunze cyane